buriya ntitujya tumenya ko impamvu badukunda uko nuko basanze twikunda. Iyo ugeze mu rugo ukabanza ugaca muri ka kavuyo ukarekura ibintu byose wakundaga. Ugasigara uri umusabirizi w'urukundo. Wampaye urukundo ubwira umugabo. Iyo season byanze bikunze na wa mugenzi wawe. Arakureba akavuga ati bitese. Ngo mbona utabizi ngo gihe narinzi ikintu ndi kuzira kubyageza aho nta kazana sense yo kujya mu materaniro perfection ntibaho nabibaho ngewe nayirukanseho ndayibura n'uyu munsi narayibuze hari umuntu witwa Sandra Teta uramuzi umugabo ukubitana n'abantu bagira amahane cyangwa bahubuka ese iyo arakaye nanjye nkavuga sibwa nkubita yaje nsinziriye ndyame arambyutse arankubita rimwe ukazamwicaza ukamubwira tuzi n'ibindi uri serious ntuzongere buriya n'umusaza atinya nyina niko bavuga ibihe byiza cyane kuri mwese mukurikiye ibiganiro byacu bitandukanye byo kuri Host TV Show turi kubivuga gutya hashize n'iminsi myinshi tutabonana birashoboka yuko hari abandi bantu bashyashya mu muryango mugari wa Host TV Show batakuzi bakubonye ku nshuro ya mbere wabibwira gute nabwira ngo nitwa Isimbi rya Yesu ndi umumama munini cyane ufite ibiro byinshi bike hanyuma munini muri Kigali munini cyane w'inzobe cyane nkaba mbakunda nkaba mfite TV yitwa nyine Isimbi rya Yesu nkaba mvuga ibintu birebana n'umuryango nkaba ndi umukansela ndi umukoci ndi umumenta ndi umumotiveta so ibyo byose ndabikoresha muri uyu mwanya iseve ntabwo nari kubasha kuyivuga ndi njyenyine ariko Isimbi rya Yesu ku bantu twagiye dukora bagiye bakurikira ibiganiro twagiye tugirana cyangwa se n'abagiye bamukurikira kuri shene ya YouTube ndetse no ku bindi bitangazamakuru ajya atangaho ibiganiro ni umwe mu bagore b'abahanga bahangayikishwa cyane kandi n'umuryango nibyo isi bahangayikishwa n'umuryango babwira abantu ibintu byiza badukundisha urugo kandi batatubeshye which is good hari byo umuntu akubwira impamvu yo kubeshya yego mu rugo nyine ari umweru saburiya se niyo mpamvu rero bakubwiye ko ari umweru wahita uvayo vuba ko wagira ngo abandi ni wowe wagowe wavuga uti ninjye byananiye reka njye gushaka ari umweru ukabumaza amazu rero nk'aba mugari ngo ushaka gushaka nk'uko nyina yashatse amara amazu ise ibintu nk'ibyo ushaka gushaka nk'uko nyina yashatse amara amazu uhora ushaka perfection uhora ushaka ntayibaho rero nibyo twahagurukiye kubwira abantu cyane cyane wenda generation yacu abakuru bo barabizi ariko hari abantu baba barageze kuri stade yo gushyira ibirenge hasi ibaho buriya mu rugo ibaho yego ugashyira ibirenge hasi ukavuga ati niyemeje kubaka udahora uvuga ngo nshobora gutandukana n'uyu muntu mbere yuko turinjira muri seje njye ntabwo nari nzi ko kubera ko urakuntu batubwira ngo urugo ni ishuri nari nzi yuko nyine ubwo umuntu ahora muri iryo shuri ritajya rirangira urumva ni ishuri hari igihe urabona iyo twabaga turi kwiga ukava nko muri troncom wahoraga uwexpectinga ko nzava kuri iri shuri umunsi nahinduye ishuri
nkava kuri rishuri nkakira nkaba prefe n'abandi bantu twabaga cyangwa kavuga ngo nindangiza kwiga mana sinzongera turangije za exeta tukajugunya n'amabiki n'impapuro na ni karte y'ishuri ukavuga ati ndarambiwe ibintu ndabikize bwacya mugahurira kuri university mwarangiza nanone bamwe bati ntituzongera kubyiga so abantu rero mu rugo bashize ibirenge hasi nuwemeye nyine ko ari ishuri kandi ko ritazarangira akemera akafata amasomo buriya kwiga wanga n'ibibi birakuvuna iyo wiga wanga uravunika ubwo no kuvuga amaze gushyira ibirenge hasi wabaye abasigaye abavuga ati oke uyu nguyu ubu buzima ngomba kwishakamo ibisubizo kuruta guhunga hari agatekinike njya mvuga kenshi kitwa fight cyangwa flight nuvuga ngo hari ubuzima ugomba kubamo ugafighting ukarwana nabwo kugira ngo ubivemo cyangwa ujye ku rundi rwego ariko hari na flight guhunga ugahitamo kubihunga ukigendera rero twahisemo kwiga kugira ngo turebe ko twafata urwo ruhande rwa fight kugira ngo duhangane n'ibihe turimo dushakemo uburyohe bwabyo kuko hari igihe umuntu ananiwe wibagirwa utuntu twiza turi mu kintu ukibonera ibibi gusa twaje gusanga ari umunaniro rero iyo turi kwiga ni ukugira ngo turelaxe twongere twibuke ko uru ni urugamba rwacu kandi tugomba kururwana twishimye tukabishakira ibisubizo hari ibibazo kandi ko n'ibibazo ari bwo buzima urumva hari igihe ibintu bitubabaza bikaturakaza kandi ari bwo buzima uri mu rugendo uri guperforminga neza ariko ukajijwa cyangwa se wenda ukita ku tuntu tutari esensiyeri wenda ibiri nesesere ukabyibagirwa ukuntu so iyo turi kwiga rero ahangaha ngo tugere kuri iyo level ya maturite yo kuvuga ngo reka nicaze ibirenge hasi nemere iyi faculte niga umere nk'umuntu wiga mu wa gatanu urumva iyo bakikohereza ku kigo hari ukuntu uhitamo ibintu kwiga wenda tuvuge nka shimi cyangwa fizike wagira hagati umaze kubona imituku nk'ingahe utsinzwe sinahisemo ibintu niga bibi wahindura ariko iyo utangiye kwihamagarishwa mu rugo mu mpindurire iki kigo aha hantu ukahabeshyera ibintu byinshi kubera wagize ubwoba hari igihe rero iyo ugeze mu wa gatanu uvuga uti hano mu rugo ntabwo bashyigikiye ko nimuka kumva ku kigo kandi ndiyo ndareba abandi banyeshuri twigana bari gufayitinga kanshyira ibirenge hasi nige iyo rero washyize ibirenge hasi hari ukuntu n'amanota ahinduka mu gihembwe cya gatatu uburyo umuntu aba yashyize ibirenge hasi uvuga uti reka nirwaneho ndebe ko ndi bwimuke rero no mu rugo hari igihe umuntu agira ukirugeramo nyine ukumva ushaka gufulayitinga ukabona imituku myinshi utangiye kubona imituku kandi umutuku wibuke no kuri bilite ufite ukuntu niyo uyirebeye kure uhita ubona wagira ngo uwo muntu nta kintu yatsinze uhita ubona umutuku uhita usucana ku buryo wibaza se ntuse naratsinzwe na religion ndayitsindwa na siporo ndayitsindwa ako siporo nyamara siporo baransigaga buri munsi hari igihe unatsindwa da ukabona n'amanota ntikuzamuye rero ubwo urumva icyo gihe hari igihe ucika intege ukavuga ati no ariko hari ibintu no ku ishuri batatubwiraga yuko no gutsindwa ari safe parti y'ubuzima niba natsinzwe ibyo ari byo byose natsinzwe kuko wambajije ibyo ntize ako umwanya namaze niga kameme yari byonze umbwiye ngo fata urupapuro wibaze ibibazo bisubize ako kantu najyaga gakora yarabonaga ngiye gutsindwa burundu ikibazo cya mbere ntacyo nzi cya kabiri cya gatatu cya kane ntabwo nakwemera rwose ngewe nabona zeru ndibaza ikibazo nkagiforumira neza nkahita ngisubiza akaba ari byo musubiza yego aho kugira ngo nsindwe ni ukuri narabikoraga kenshi ndebe ukuntu ari buhita mpa zeru kandi nasubije nibajije nkanisubiza
kwari nyakumwereka ngo hari ibyo nize kamem nubwo ibintu abize ariko hari ibindi nzi arashaka nk'ikibazo ndi bwibaze neza akisubiza neza ku buryo bwigisha neza ko ari umwarimu nabikoraga kenshi agiraga isa neza kumaze ba urumva mu buzima rega nibyo nibwo buzima urumva ugiye kwita ku bintu byakunaniye no mu buzima busanzwe hanze hari ibintu byinshi bitunanira ariko hari nibyo dushoboye malerizma isi ukuntu iteye na kamere muntu iyo ibintu bikunaniye kenshi wirebera ibyakunaniye kandi ishaka bikakuvuna ahubwo hari ukuntu wareba ku bintu ushoboye nkavuga nti dapure tu niba ikintu ntagishoboye ariko hari ikindi nshoboye wenda mu rugo bimwe bingoye nubwo wenda bingoye kubana communication irangoye wenda mbe forte mu isuku mvuge nti oke n'umuntu uri buze kamema aravuga ngo mfite isuku niba isuku inaniye nabwo nshaka akantu kamwe mastering mvuge ngo aka kantu nihaze umuntu byaba byose kumbwira ngo urugo runananiye akanzavuga ko ngashoboye ukaba ufite intwaro yagiye twarangije rega nisije utwarisije n'ubundi kabisa tuninjiramo n'ubundi bisa nkaho bijya kujya n'ubundi nibyo yego cyane cyane iki ngiki wenda kugira ngo abantu banumve neza mugani nasije mu byukuri twashaka kuganira aho yariyo ko ashaka kuganira by'umwe anyway twese biratureba ari abamaze igihe kinini mu rugo ari abamaze igihe gitoya ariko noneho abakomerewe cyane abo bikomerera cyane bigora cyane baba ndo batarashyira ibirenge hasi abantu bakinjira mu rugo umuntu ukinjira mu rugo urabona ibintu byinshi cyane yabwiwe yarabwiwe umugabo bamufata gutya uko twagiye ku bagore by'umwihariko yego abagabo baze kuza kutubabarira bumve nyine ukuntu tubanza gucangwa yego shaka ibyo kabisa umugore bamubwiye ibintu byinshi umugabo bamufata gutya bamugenzereza gutya bamukorera ibi n'ibi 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 umwana akazana liste ndende y'ibintu birenze urugero kandi byose arashaka kumaximiza nyine cyane we bamubwiye ngo nta mikino nta mikino ntaracyimugomba gutsindwa mbese meze nk'umwishi noneho nyuma y'imyaka runaka ugasanga ukaruha yararushye atabizi cyangwa se abizi atangira kugira umushiha agatangira kuvuga nabi njye naje ikintu sinzi uko umuntu twari turi ku kiganiro nsanga ahubwo ushobora gusanga ari naho ibintu bibi byinshi bituruka sinzi wowe niba nawe nimba ukizi cyangwa se niba nawe warahuye nacyo iyo stade iravuna cyane kuko urumva uza ufite ibintu byinshi uzi ko uje gukora noneho ugakupa aho uvuye bikamera nka kwa kundi umwana atandukana na nyina inshuti zawe z'abakobwa bakubwiye ko utazakomeza kugendana nazo kandi kubera responsibility wisangamo birakunanira gukomeza kugendana nabo orere yawe ntihura niyawe noneho ukindi ukaba wumva umukunzi wawe hari ukuntu uba mukundanye ukumva niwe byose byawe nka wa mutomba ariwe byose nta handi nta muntu wundi nta muntu uhamagara muri iyo periode yo gukundana n'ubukwe ujya usanga ariwe muntu muvugano igihe kinini noneho inshuti zawe za kera umuryango abantu bose mukaba disconnected noneho ukisanga mu rugo ni za nzozi nyine twarotaga kuba turi kumwe turabigezeho urumva noneho mwakwisanga muri mwenyine responsibility zigomba kubaho aho rero niho unanirirwa ukiruka mu bintu byose ibintu byo mu rugo ntibijya birangira ni nka rya shuri n'uturimo two mu rugo ntitujya dushira ntushobora kuvuga ngo ndarangije uricara gato ugahita ubona akavumbi karaje ukongera ukajya guhanagura wava guhanagura aho uvuye ku ntebe waricayeho ugasanga ryaje ivumbi mu gihe ukiri aho ibirahure biruzuye mu gihe ukiri muri ibyo noneho umunaniro ukazagenda ukagukamuramo imisemburo yitwa sitosine na za dopamine y'umunezero n'ibyishimo n'urukundo iyo misemburo rero iragenda igakamuka muri wowe wazarangiza ugasigara ufite agashiha ukeneye umuntu uzagutelefona usigaye ubona telefone iri aho wa mugabo mwari byose byanyu niwe waguhamagaraga urumva noneho murahorana urumva mu kazi akubwiye ati shuri ndagaruka muraziranye igihe muri butahire ni ukumubwira ngo zana umugati zana pamperse zana ibiki
kaje teme gatangira kukabura none handu tutangira kuyenza ngusinga kumara umunsi wose utambwiye kunkunda kumara ibiki noneho ujya kwibuka ku complaining no kuyenza ya misemburi secreta ibyishimo n'urukundo iri kugushiramo usigaye urakanyamushira noneho ukumva uri satire ibintu byose nta na kimuzi nta na kimushoboye nta na kimwe noneho ku mugani hagira n'umuntu wo ku ruhande uza kuba yakoditinga cyangwa akureba ati akabona uri désordonné nawe ukumvura rushye ni gute naje kuba umugore w'umunyamwanda ni gute naje kuba umugore utazi gupanga garderobe ukumva utazi ubaye disappointed sinzi guteka ibiryo biryoshye kandi kera nari nzi kubiteka noneho nawe kubera wabimumenyereje kubikora utabikora akakubwira ngo kubera icyo utakibikora ese uracyankunda habaye iki nawe ntabwo amenye ibyo bintu biri guhinduka akavuga ati nzahura ndya bintu biryo bimeze gutya ibyo umugore utantekera uyu mugore noneho nawe kubera ya mishiha n'umunaniro na iza misemburo nyine iri kugushiramo agahita abona ko nawe ntukimwubaha ntukimuhabuka nk'uko wamuhabukaga uri satire urumva ari ukuntu kubera abagabo bakunda icyubahiro mu buzima uko twebwe dukunda urukundo kubwirwa neza gushyashyarizwa kuri level tutajya tubihaga nta mugore ubaho ujya uhaga ngo barankunda gusa arabonabonye kubera ibikomere cyangwa na personalite babyanga yanga ati ngeye umuntu atangiye kunkunda cyane numva binteye umujinya nazaje teme n'iziki akabireba akumva umujinya wenda afite ukuntu we abateye ariko mu buzima busanzwe umugore wese akunda kubyinirirwa gukundwa cyane aho rero kuri level imwe ni ko umugabo akunda icyubahiro nashake muwe mwarabanye mwarabanaga mu rugo iwanyu muri abakuza cyangwa abandi bantu babana mwaraturanye mwaravomanye mukavoma hamwe wa muntu uzi wari umenyereye niba mugiye kubana wa muntu akeneye icyubahiro iyaranje niko biba bimeze nuko tuba tutabizi ariko hari utuntu akora uhita ubona kubanye hize mani ya mikino ya twa tundi twajyaga tubahamagara yaza kugufata cyangwa ukamwicira gahunda amasaha abiri yakugeraho agahita kugira nagutindije agahita kubwira ati it's okay tuvuga ati umugabo ni uyu umugabo nkunda umugabo ntambwira nabi urumva ugahita uvuga ati noneho mugeze mu rugo atangira kureklama nawe rights droit ziwe arazikeneye akeneye nawe nk'uko uri gushaka urukundo rwinshi nawe akeneye icyubahiro nibwo azakenera ko niba muvuze saa moya mugende saa moya ibintu byo ku klaxona aguhamagara buri kanya urabizi mukajyana mu modoka nk'abantu bajya bavuga ngo abantu umugore n'umugabo iyo bagendana uhita ubimenya ko ntibagenda batavugana baba bapfuye ko wamwicizaho gahunda ubu uri kwisiga bya bindi byawe wenda umugore iyo ugiye gusohoka sinzi niba abandi bijya bibabaho ngewe iyo defo ndayigira ndi no kuyihana iyo mvuze ngo ndagiye ujya ugira ngo nibwo nibutse gahunda zose nubwo nibuka ibyo guteka ugasanga ariho arambaza ati se gahunda iragutunguye kandi kuki ubyibuka amasaha si tufite gahunda saa cyenda saa yine nibereye aho saa munani zibura saa cyenda zibura ibirata nibwo mba ntangiye kubwira akavuyo kenshi noneho utarabiremarka wumva akujejeje ubusa ukanamurakarira kumva kuki uri kugenda kuki ufite umushiha kuki kera wanyihanganiraga ubu utanyihanganira ukibagirwa ko uruhare rwawe noneho purisi mugenda musubiranamo nyine mugenda murakaranye cyangwa nawe yakugirira neza byagera nka saa tanu mufitanye gahunda saa cyenda ngo ubungubu wa muntu utagira isaha mu mutwe ngo nagubona ko amasaha yagiye aho waba yakugiriye neza ariko hari n'undi aceceka akakwihorera
сакенда ка мукадом, акаба ичай венда модока чанго я танге гуфата гаунда зе нива на не модок, гаунда зе зос, акаба раги. Умва куко нибце куари вонго на бага, тувга бафтенги модоки, акамусига кабис. Ари кобори дюву могезахан. Бакунда гаунд, венда бамни на бамни куари на бага бада гаунд. Абифата, убукозе мури чья чува хирочи. На кого куни на тут кетва душа канго ба дуконд. Убутанье кум сусугура муянти магам. Умуичира гаунда, умукори ракури игое. Ибин мобидю коя бипанза тарико били куженда. Не кестюя персоналите. На умуинжери. Ибьо бин хурело кенши утави фугиша. Унефти бин чиш бьо укора. Угатангира куму бгира. Тква ту гаунда мое музиранья. Ну визи цеврям кози на чиенда. На чиенда суби меня не нона. Я урумба утко ту. Тура чиенда тука густрес. Но но мрежа не тква тури кувуга. Утко ту нутко осе. Кувера кутаби меняера. Угираху кумвура руши. Укумвора убай боат кумва. Горгосе, наго, умбуя ну мону мгира неза, умбуя нечи, угатангира кугирту, туду хинда, кувкасе, все коко, убзиманза убамо, убгоуику я моншути, на пати уяма, на агизе аниверсари, утумира, вагутумира гатату, утаджайо, агатаву гатури я нико я вари, я вари мугори, мувакобган, указа вара кубгивати. Abantu benshi ntibari bikomere byo kuba abagore ngo njye sinkunda inshuti z'abagore mwumva sinkunda inshuti z'abagore uri umugore nibo bantu muziranye langage zanyu ngira ngo satani ni n'umugome ako kantu aragakoresha ukaba disconnected ntabwo abagore bose ari babi hari abantu bazi ngo umugore ngo muvugane ibintu ntabwo abagore bose ari amasutu bavuga ibintu hanze ntabwo abagore bose ukenera umuntu muri bugeshanje ubuzima muri gucamo wumve ko nawe ari kubucamo hari ukuntu iyo mubivuganye wumva iyo mvugo yanyu yumvikana ariko ikibazo ugiraho uyidekonekta mu bakobwa niyo langaje y'umukobwa ntiyayumva kumva ukuntu urushye kandi akubonana n'umugabo muri smart mwambaye neza abyumvata ahubwo wajya kumubwira ngo ntago biryoshye ntago yayumva iyo mvugo ako ari umugore mugenzi wawe afite ukuntu we yakumva none ukagira ibyago aho naho wahubatse igikuta kikubwira ngo abagore abagore ntibabi ubuzu ubwira ubuzu wowe eshanje bihe urimo umugabo wawe nawe ntabwo mu rugo ari muri prison azakenera kujya kuvugana n'abashuti be ariho dukura nyine ayo izo ntunganya zo kumucunga kubera ko wowe uri mu rugo wabahe disconnected nta handi ufite gahunda za ubuzima bwawe wari uzi ko umutima wawe uterera muwe yakwitindira ugahita ugira agashira nkuba bari hehe nkubu Ugoya masaha uhitubona ni saha kubera uri mu rugo wenyine ugahitubona ni saha ikubanye umunsi wose ariko ni kugenda uruha ya minsi ya mbere ukumva ewana wahindura faculty niho benshi bitewe n'umutima w'umuntu ukuntu ukomeye aho hantu umuntu yahakorera amakosa menshi ugatangira kwiriza ugatangira kubona urugo nagize bad choice ibyo nahisemo nabi wenda ntiyanankundaga wenda naramwitsindagiyeho twa tuntu iyo umuntu ababaye arushye ya misemburo y'ibyishimo itakihari hari ukuntu utekereza ibintu bibi gusa aho rero w'inkwakuzi aba yagiye utangira no kugira umushiha wa undi yaza wa mushiha nawe agahita avuga turi urugo sinzi uko rumeze mwembi muri rukaka bikarangira mutandukanye hari igihe mutandukana burundu bikagaragarira n'abantu bose hari n'igihe mutandukana kandi muri kumwe umwe akumva yazinutswe mugenzi we kumva ntago nagukyumva uburyohe bw'urugo Mbese utacyumva impamvu yo muri ubwo buzima aho rero utakaza intego nyamukuru ya niyo mpamvu nakubwiye ngo hari abantu bamwe agira ahantu agashyira ibirenge hasi ibirenge hasi ni ukwiga ukuntu noneho wavuga uti ese ubundi naje hano gukora iki muri make
wibwije ukuri utari muri complaints zo kuvuga ngo ndashaka kiya ndashaka ibi ndashaka ibi ukarangiza ya marira yose ukabanza ukibaza ubundi intego nyamukuru yanzanye hano ni akantu yokagezeho uba watangiye kuri refreshing watangiye kuvuga atari ko ubundi ibintu nshaka bibaho ubundi si ibintu nshaka birashoboka ahari wenda nibyo nshaka ndanabifite kuko hari igihe abagabo batubwiza ukuri kubera ko ari we uri kukubwiza ukuri kumva ntago ari we wari ukwiye kukakubwira kakubwira ati iyo nkabwirwa n'undi none nyirukungira inama niwe ungiriye inama kandi ngahita akubwira ati gashyira ibirenge hasi uru ni rwo rugo n'isi urashaka iki kindi we ntabwo abyumva kuko abagabo bafite ukuntu bo bumva ibintu vuba ibyo bintu by'ibisitosine byacu ntabwo bakunda kubigira byinshi we aremera akavuga tuki stade y'imitereto irashize ubu tugiye gushaka imishinga wowe urashaka kuvanga wowe uracyari mu mitereto uracyari no mu mishinga urashaka twose ngo tuvange kandi hari ukuntu twebwe tuba twumva byakunda kandi koko byakunda ariko uba warikuriyeho sapoti zose zari kugufasha kugira umunezero ugashakira source yawe ikaba imwe kandi ntibishoboka ubwiza umuntu aba yarakwibona izihe famiye inshuti hanze ubuzima bwo hanze urabukeneye urabukeneye kwikomeza byihorere za nshuti zawe ukeneye kugenda muri izo aniveriseri ukeneye kujya ahantu bashyinguye umufamiliye wapfuye kelike pa uwakoze ubukwe ahantu runaka usohoke mu kazitiro kitwa responsabilite z'urugo kuko kariya kazitiro iyo ukagumyemo ugira depresiyo yego kandi ukayitirira mugenzi wawe kandi mu by'ukuri utabona impamvu ariko kubera ko satani ari umugome cyangwa se na sisiteme tutajya tumenya sisiteme nyayo n'udutekinike bigatuma muri iyo situwasiyo ushobora kuba mubi byasereye ku buryo izo fagiti uzereka umuntu akavuga ngo dore umugore umeze gutya dore umugabo umeze gutya fagiti akazikwereka ari byo bya bindi tujya tubona by'ingingo umuntu ashingiraho asaba divorce ariko ntabwo ari we riyo we yabitewe na za nzira zo hagati aho hagati muri kwa kundi ubuzima bwahindutse ntiyamenya ko bwahindutse ntiyamenya ukuntu atekinika iyo situwasiyo bikahava wahabereye umugome bikahava nta byishimo bikahava usigaye uvuga nabi bikahava uri inshinzi utazi kubaha umugabo aragusaba icyubahiro nawe ukumva nta buryo wakimuha kandi nawe hari ibyo umusaba kanga aho rero niho habera izo ntambara ariko tukwiye kugera ahantu cyangwa nari ngomba gutegereza ukambaza hoya nta kibazo dukwiye kugera kuri level ahantu twe kwisitresa cyane njya mbibwira n'abakobwa banjye nabibereye nka Marine cyangwa abandi tuganira no ku isimbi rya Yesu relax tugira akantu ko kudafunga ubuzima iyo bukomeje mu buzima busanzwe burakomeye rero iyo wongeye gukanyaraza ugira stroke buriya hari abantu benshi bafite za stroke z'amarangamutima imitsi rwose y'urukundo y'ibyishimo yacitse burundu kubera tumwitirira umuntu mubana ni ibihe mwaciyemo ntimwamenya uburyo muri bubimanajinge muhabera babi ku buryo umwe ajuwa victime kandi biroroshye kuvuga ububi bw'umuntu mubana rwose biroroshye kandi tubifatira aho abantu babereye babi ako ntiduhera hahandi mu muzi ahantu byatangiye bikaza kugera ahantu abantu bafite imitima yabaye nabi ariho benshi tubona ibintu byanze ni gute noneho stas ubwo dushobora guhuza izo responsabilite
zitureba izo nshingano dufite mu ngo iwacu hanyuma tukazihuza kandi n'ubwo buzima bundi busanzwe kugira ngo noneho tubeho tubeho dutanga ubuzima kuko twigeze kubivuga yuko nyine abagore tubereho gutanga ubuzima ubwo ariko ntabwo twakira ni gute rero sasa ibyo tugomba kubihuza kuko icyo ni ikibazo twebwe turi abadoneri universelle tumeze nk'aba opositive turatanga ariko ugasanga tubaye epuize ibyo gutanga tugeze aho tubibura kubera ko natwe ntituriho ntibishoboka ko waberaho abandi wowe utarigeze wiberaho niyo mpamvu nkunda kenshi no gukora ibiganiro mvuga ku mugore abantu benshi bakanyataka ngo wajye ubwira n'abagabo ariko impamvu nuko nzi ko umugore ariwe ujya uba epuize cyane niwe muntu ushirirwa muri kamere ya kigore abagabo bo bafite ukuntu bajya biadapta ntabwo akeneye ibintu byinshi bya cyane utwo tuntu twe utubashije kutumushyirira ku murongo utuntu tw'umugabo ni duke uvuga ngo washoboye kumwubaha ukamenya ukuntu mu managinga gahunda ze niba akunda gahunda akamenya kubahiriza utwo tuntu niba akunda isuku umugabo burya ntibinagoye akunda isuku umenya traces kuko inzira zose ntibazijyamo keretse wenda babandi bajya mu nguni gucekinga nayo ni anomaly ariko ukamenya ngo mu nzu naza ndaba nakuyemo akavuyo ugakora koridoro aho ari buce mu cyumba ukamenya ngo harasa neza iyo ufunze garderobe neza ntabwo ajya gucekinga ukamenya ukuntu umujera iyo wamumanaginze we biroroshye ntunamubaze cyane uvuye he wari kumwe n'abandi kuko akundi tubatota cyane ushaka kumwinjirira mu buzima cyane no kumukontorora cyane iyo wabashije kumenya ako kantu ukamuha icyubahiro cyinshi ubundi ntumukontorore cyane ukamwereka ko urelaxije ntumubere mama we mbese kuko hari igihe tugera mu rugo ukamubera nyina cyane ukamukontorora cyane urabona ubuzima bwawe urumva ukamubera umubyeyi ukamubera umudogiteri ukamubera umupolisi ubu koko urabona ubuzima bwawe bugana he urumva ntitumenye uburyo bamubwira muri cya cyubahiro cye ntitumenye akeneye iki aho niho bipfira ubundi mu buzima busanzwe ariko abagore twebwe dukenera utuntu twinshi ubu ugomba no kwikoca wowe ubwawe ibi situwasiyo iri kuguhindukana ni wowe wo kumenya ngo ndabigenzane kandi barakubwiye ngo ntukavuge nta muntu ubabwira nta muntu uri bubwire mama wawe ho ni kure kubiba uvuga uti sinabibwira mama ukabura umuntu mukuru wundi wabaza ngo situwasiyo kwinshanze ukajya ukarira wamara kurira wa muntu wari uje akeneye icyubahiro no kurelaxa niwe ubitura ukamutura wa mujinya ukamutura ibiki noneho nawe kumva ararushye mukabanza mugapfa mwenyine mukazajya gushiduka umutima warangiritse aho rero niho umukobwa nkunda kuvuga ngo abagore n'abakobwa iyo bagiye kurongorwa mvuga ngo wige relax sinkunda no kukubwira ibintu by'inshingano nyinshi uzahuramo nazo kuko hari ibintu bitari na ngombwa burya kubwira umuntu nk'amapozisiyo mu buriri ndayakubwirira iki nugerayo uzabimenya bizaterwa n'igihari sitakubwira kukubwira iby'iwanjye abantu bamaze za egisperiyanse zingahe urumva benshi hari n'igihe twigisha ibintu byatunaniye cyangwa kubimubwira ukabimubwira uhigima uragiye uzababona uri kumutega iminsi kubera iki se utuntu ni duke formule na tekinike ziba zihari ziri aho ahubwo wowe ukamubwira uti oroshya ubuzima sibyo ubwo ugiye abashuti bawe nibaguhamagara muri gahunda runaka aranje utuntu two mu rugo vuba vuba ugende kuko ntiwidekonekite ku isi yo hanze ako kantu kabisa ni ki kuko njyewe karamvunnye nari disconnectinze kongera kwiconnectinga hanze biramvuna ukigerayo uzi ko ni disconnectinze urumva ibintu ukunda hobbies zawe n'ibintu ukunda ugenda ukabijugunya noneho ugasigara ushaka gukunda ibyo wa muntu ukunda kumva ukabyihata wowe wawe wa nyawe njyewe nkiyibagirwa nkashaka kuba uyu noneho nkavunikiraho kuko ntago nabishobora nkanyibagirwa ko isimba ukunda kuririmba
iyo umuntu ikintu umuntu akunda ikintu nkunda kubwira aba mama kora ibintu ukunda malheureusement babandi bamaze yo ya myaka 5 muri wa mubabaro ugera aho ugatakaza sense y'ikintu ukunda ukajya no kibaza ko ikintu kibaza ibintu ukunda ukabiyoberwa nibiryo ukunda ukabiyoberwa n'imyenda wambara ukayiyoberwa so niyo mpamvu kusimbi byaje tujya twiga utuntu nk'utwo tudu technique n'imyenda ugomba kumenya ngo ndambara itwenda tunyegereye ko hari igihe iyo uri muri iyo situation wumva ushaka kwambara nk'ibikanzu bikurekuye nibyo ndi twita ngo kugira amahoro nzambara bubu kubera n'ukuntu uba waranabaye waranabyibushye ukumva uri kwiyanga ni ukuvuga ngo kora ibishoboka byose wikunde kuko nutikunda nta muntu uzagukunda ako kantu rwose icyo umuntu abibye nicyo asarura dore ko ari n'ihame rya bibiliya buriya na wa mugabo nubwo yagukundaga urabona ukuntu iyo umuntu akiri umukobwa afite ukuntu aba yikunda yiyitaho mugakweto karekare ufite udukonfidensi nyine two gukundwa buriya ntitujya tumenya ko impamvu badukunda uko ni uko basanze twikunda iyo ugeze mu rugo ukabanza ugaca muri ka kavuyo ukarekura ibintu byose wakundaga ugasigara uri umusabirizi w'urukundo wampaye urukundo ubwira umugabo uwo muntu yatractinga nta buryohe bwo kumukunda so abantu bakijyayo tubabwira gutya natwe bahari dusubire ku rufatiro rwo kwikunda sohoka just ibyo ntitwavuga nasohoka mu kazitiro ongera wikonekte hanze niba ukunda ibitaramo ukaba ukunda kuririmba ubwa mbere kubera kuba warakamutse uzabikora ku ngufu uzabikora wumva bitakurimo ariko sohoka mu nzu witegereza ngo nzasohoka ariko dusohokanye n'umugabo sohoka wenyine gishaka abashuti bawe bangahe tangira usure ba bantu widekonekteho ubwire umushuti wawe umubwire uri mu rugo ko ushaka kugusura jyayo ku ngufu atari ngombwa kuri burindire uri burindire ngo tuzajyana reka rero nzagusura ari uko tuzanye na genda usure rose genda ahantu nyine hari abantu bamwe amera nk'ucitse ikiziriko nawe akagenda agiye agatangira kujya mu ba ex agatangira kujya mu bigare urumva aho naho ni amakosa ariko nuko ataba yaragiriwe iyo nama yarangiza agacika nk'ucitse ikiziriko ariko mu buzima busanzwe niba ari ukujya ku rusengero nyuma ya saa sita bavuze ngo hari gahunda yijyemo genda mu bitaramo quelque part uririmbe ubyine hari ukuntu bizamura imisemburo y'ibyishimo uve muri ako kazitiro turutine nabyutse mu gitondo ndoza abana amabibero ibiki nkoro penshi shijarde babawe ukumva none iramirimo mu rugo ntabwo ishira irangira ari wowe urangiye utegereje ngo yo izarangiye ni wowe ushira ijya mu bashuti sura abantu niba bishoboka ko wamusaba n'uruhushya ukagenda ahantu quelque part ukamarayo iminsi nk'ibiri itatu niba ari mu rugo iwanyu cyangwa se mu bashuti bawe mworganize utuntu hamwe n'abantu mufite imyizerere imwe kuko ntabwo ari ugusobanura gusenya hari abantu benshi babitekereza nk'aho ari ukuba ikigome organize utuntu dutuma wongera gusubira mu buzima buzima kuko uba ugiye guhaha umera nk'umuntu ugiye guhaha umunezero uri buze gutanga noneho mu rugo yes ako ni akantu keza nabonye karyoha kuko kuguma hano hari ukuntu njya ngira iyo season nkabona ntabwo ndi gutanga umusaruro mu rugo ndumurakare ndasubiza nabi umwana uciyeho ndakubita nahita nigaho nkavuga ngo nashize stock yanjye yo gutanga yarangiye ubu ni ntirwanaho ugomba kumenya ikintu ukunda ukibuka bya bindi bya kera niba warakundaga gusenga usenge niba ukunda siporo ukore siporo niba ukunda gusohoka sohoka ntibinasaba kuba ufite amafaranga menshi kuko hari igihe abagore tuba dufite amafaranga twabariye ibintu byinshi kandi ntibivemo ntibishira nabyo igurire ka kenda keza ukunda
ko hari igihe usanga ndabigurire ufite kuri liste umugabo abana ngomba kukwerera mfite ama bridal shower nibiki ugasanga listira nabandi nabandi kandi amafaranga ni wowe ni wowe uri kuyajera iyo uri muri ibyo bihe bidafite ibyishimo ukenera kenda gashyashya muri ni technique ugura kenda gashya katari muri ya yindi uyimenyereyeho si ngombwa ngo ubi nahenze wajya mu mugi ni mugoroba muri iyo mvugo murayumva ni mugoroba ugashakisha ukuntu muri iyo minsi wambara utuntu dushyashya wambara utuntu twegereye wisige amavuta meza ushyireho tilo ukore make up wongere wirebe cyane muri gaparufe keza wongere wirebe muri miroire witindeho kuko hari igihe tugeraho ukiyibagirwa no muri miroire ukumva ntabwo ushaka kuyirebamo ongera wirebe ukunde wikunde wibwire kuri mwiza kuko iyo umaze kugenda wongera stock yawe bizamuka bizamuka iyo season byanze bikunze na wa mugenzi wawe arakureba akavuga ati bites ngo mbona nawe akumva utangiye kumwattractinga kubera iki kubera ko uri gufeedinga stock yawe noneho ugatanga sasa ibyishimo utari ugucyurirana utari gusabiriza urukundo ukabyuka nta gihe ujye ubyuka ukumva ufite ka courage ko gukora ibintu byose uzarebe ukuntu na mugenzi wawe yumva nawe ashaka kuguma ku munsi wumva ubuzima wabwanze nawe arazashaka gahunda ze azashaka ahantu aba yigendeye kubera ko hano arabona atari welcomed ni abana nyine nibo bagowe bo ntaho bafiteho kujya baguma muri izo nduru mama yabaye iki ko ari kudukumbita cyane nutwo rero abantu bongere bibuke ibintu bakunda basurane niba ari siporo uyikore ubibuke kunywa amazi menshi kuko iyo muri umubiri ukoresha imbaraga nyinshi ugakamuka niho handi ubona wabaye possession abazana ibiheri yabizanye ubona uri bizarre kubera iki umutima warakamutse umubiri uri gukoresha umubiri wacu ugizwe n'amazi noneho iyo uri gutekereza cyane n'agahinda bifite ukuntu bikamura amazi mu mubiri bigusaba rero kunywa amazi ukayihata amazi washaka kugira ngo wakiselere cyane unywa akazu yazi nibwo kahita gakora cyane kukubwira tekinike unywa amazi urumva menshi yaba ngombwa ukanywa udushyushye soya iriya inoze ya soya amajyani ya soya cyangwa amata nuko ariko arahenze cyane afite ukuntu nayo azamura vuba vuba ariko ikintu cya mbere kizamura ku bantu wenda bafite za personalite ntazi zimeze nk'izanjye cyangwa izawe kujya mu bantu mu birori ubwa mbere ugerayo ukumva uri board ubwa kabiri ubwa gatatu ariko ukagenda wumva akantu karaje nawe wakoma mu mashyi gato mu kanya nawe ukabura wagurutse urabyinnye so bigenda biza buhoro buhoro abantu bave muri iyo kasho yo kwikingirana kandi bagende buhoro buhoro bagende ahantu heza atari ukwiyahuza inzoga n'ibindi bintu byatuma noneho ugenduka ugasenya ako ngako aka meditation kakora umuti kugenda ahantu uri wenyine aho ngaho ariko ubikora ari uko wamaze kubona umuntu cyangwa abantu runaka ibyishimo byatangiye kuza kuko hari igihe ujya gukora meditation ugashobora kuvayo wiyahuye kubera ko watekereje ku gahinda noneho wa meditatinze ku bibazo uri kwibuka ukuntu mwakundanye uri kwibuka twa tuntu wibera muri past ari ikibazo kuba muri past bitera depression guhora wibuka ibyashize ariho hano wibera disi yo mbimenya uyu mugabo nkamureka sisi mpitemo uyu nari mfite lisite y'abantu bangahe wasanga disi uriya watari buzankore nk'ibi urumva byahese ko umuntu wese ari umuntu nawe ari bugere muri icyo kirutine akaba nk'uwo nyine ukaguma muri utwo tuntu twakahise ugwa muri depresiyo noneho hari ikindi kintu urwara kuba noneho nanone muri future cyane
gora expecting impinduka eh buriya nzabigenza gutya buriya nimbigenza gutya nzabigenza gutya ni unabihera mu bukobwa ubona ubuzima bwa gucanze ukabona ko buzamera neza nurongo nushaka aho rero ubupfuye guhora muri future bitera indwara yitwa anxiety ukaba ugahorana anxious ukumva ari kintu mu buzima ubura aho rero hashize ntabwo uhafite ahazaza ntabwo uhafite you have to enjoy your present ishimira ibyo bintu uri kubamo mu mafuti 10 y'umugabo wawe urememo aka 11 keza byibuzi yatashye nka saa 8 z'ijoro uvuga uti byibuzi yatashye arampobera sibyo ngata wishimira ko gani bataramukanye ati basi yasindutse hari uko nasinduka agahita ambwira nk'akajambo keza ngo uraho umugore mwiza cyangwa yanasinze yasinze akakubwirira ibintu byiza urumva so ugashaka muri situation urimo uyu munsi witegereza ngo uzishima ari uko ibintu byahindutse shaka muri situation urimo ushake mu ibintu byiza ako bira birashoboka isi birashoboka mu bintu bibi kumenye n'umuntu ari dushaka kuvuga ikintu nk'iki ngiki umuntu uri muri ako gahinda kenshi nyine handi ntekereza ko ari ahantu ushaka kugera nyine umuntu nako keza ukakabura niho handi nyine uba waguye muri depression ubundi uba warwaye niho ubukeneye niho mpamvu navuze ngo ukeneye undi muntu nuko tudafite abakansilazi benshi ariko ubukeneye kwanza session y'umukansila ukumva cyangwa n'umumama wundi n'umushuti wawe ukabanza ugasubizwa mu buzima nibwo wibuka ukavuga ati eh si confidence inzu nziza hanigeye imenye n'ubwiza bw'inzu yawe ntububone ntwibuke ko wenda imana yakugiriye neza ukabona n'iyo nzu ntiwibuke ko kunafite n'abana ngo nashime n'imana ibintu byose ukabibona biri bizarre ariko iyo watangiye ku gutekereza ni kuvuga ariko byari byo byose nubwo mufite ariko akamuga karuta ubuturo uyu mugabo Imana ishimye ko yamumpaye uko biri kose ntago nganya na kana ka wenda uheruka gupfakara aho uba watangiye gusubira mu buzima utangiye kwivuga Imana ishimwe yamumpaye kuba atarahinduka ngo amere nk'uku ariko ndashima Imana kameme iyo ndi kugenda mu nzira ni icyubahiro cyanjye ako kantu kamenya ati uyu buntu dapure tu izi meta nambaye hari ukuntu zintambutse ahantu hari ukuntu icyubahiro uba ufite uri mari ako ngako kagashimira imana ko ati naka ndagashimira imana ukareba utuntu turi aho turi positive ibyo ari byo byose nta mfunga cyane ku mafaranga cyangwa ukavuga ati nubwo mfungira ku mafaranga ariko nta bunyiriza nubwo abunyiriza ariko ntagira iki ugashaka akantu keza ntabwo wakabura ariko niba uri kubona warakabuze nta na kamwe urarwaye ni sinye y'uburwayi ni depression iri ku rwego rwo hejuru ubwo uwo muntu ikintu cyonyine aba akwiye gukora ni ugushaka abantu gushaka abamuganiriza kuko muri iyo situation imeze gutyo nta kintu na kimwe uba utekereza usibye ibintu bibiri gupfa cyangwa gutandukana n'uwo muntu kandi ikibazo si uwo muntu nawe uri bujye nta umuntu asiga ikimwirukansa ntasiga ikimwirukankamo n'ubundi ya situation iri mu mutima wawe urayimukana uyijyanye uzatangira no kubona abagabo bari kugusuzugura ukurebye ugusifuye ukwandikiye aka message ngo aba barabona ko njyewe abagabo utangira kurakazwa n'ibiki kandi ari wowe bikuye muri iyo situation iraho yo kwihangana so igisubizo si ukugenda igisubizo si ugupfa pe kuko ako kantu iyo umuntu arwaye yumva ashaka gupfa wipfa turagukeneye turagushaka rwose kandi birashoboka ko wakongera ukarinwinga shaka ahantu habaye amateraniro aryoshye ugende wumve uturirimbo shyiramo ekuteri mu matwi wumve uturirimbo runaka ukunda ubyumve rwose nushaka wiyumvire yandi igezweho ni imbogo shyiramo dore imbogo dore imvubu useke nyine niba biri kugusetsa bigusetse genda ahantu useke nurangiza uwo munezero uratangira uze ahubwo se wamugabitse ubwo wamugabitse nibaza mu gihe umuntu ari muri iyo situation turi kuvuga ku bagore ese umugabo uruhare rw'ubundi ruba ruruhe nawe aba yabaye umurwayi mugenzi wawe
kuko uri kumubonaho amakosa niwe uri gushyiraho ibyo bintu byose niwe utumye ndi deprime gutya niwe utumye ni utakimbwira aya magambo meza niwe kandi wa mugani wenda ushaka kuba wowe simbizi wenda wateke wagiye ahandi hantu mu bitekerezo na wari gutekereza ibindi nyine bituma atabasha kuguha ibyo ngibyo mwifuzaho mu byukuri uruhare rwe muri ibyo bintu baruru no kugira ngo gufashe kubisohokamo biba ari gute ubundi iyo umuntu ari gutreta indwara ya depression abantu bose bakwegereye baba bagomba kwivuza nabo kuko mwese muba murwaye kuko urumva please ukomeza kumusaba ibintu adashoboye bitangira afite ubusobanuro bigageraho nta busobanuro afite akerura mbese akakwerurira bigeraho yumva umuteye umujinya nawe buri abarakaye abababaye nubwo yaba kuko hari gihe ibyo agusobanurira swat ntabwo ari byo cyangwa se nibyo ariko nawe ntabwo arashobora kubivamo aba yumva afite rights ze zuko wakagombye kumwihanganira kuko kongako abiyumva umugore nyabaki udashoboye kwihangana nako akakakurega none washobora kubijyana hanze ntakundi nyine aravuga ati noneho hahita yumva wakagombye kumuvira mu buzima vuba vuba vamo kugira ngo mbone amahoro kuko uri kumusaba ibintu adashoboye yashakaga umurwaza none umurwaza ararembye nicyo cyiza rero cya mama madame fata voyage nka kwa kundi duka rishiramo ibicuruzwa ukajya Dubai kurangura shaka ukuntu ujya kurangura umunezero usohoke muri ako kazitiro uzubona ukuntu wihanganira uwo murwayi wawe burya iyo mugore arembye umugabo aba arembye kurushaho cyane pe we abarembye kurushaho ku buryo kubisobanura ntibazi no kwisobanura kenshi ntazi kuvuga utwo tudetaye no kwerekana n'amaproof ibyo ngibyo n'utuntu tuba turi to kwerekana proof z'ibintu bigeze hano kure nko kumbwira ngo aye marare misara bitatu ngo mfite umuriro cyangwa ndi kuruka ibintu by'umuhondo c'est normal urwaye marare iyo urugo rugeze aho hantu bikomeye gutyo bene utwo tuntu ntago tubura n'umuntu mukuru wese ahita atwumva mwapfuye iki aransuzugura nta nkunda anca inyuma anywa inzoga zirenze izo ni symptoms z'uburwayi runaka rero du treating ubwo burwayi kuruta symptoms kumpa ikinini kingabanyiriza umuriro ntabwo uri bubu uvuye infection mfite ahubwo dushake za antibiotique mu rukundo dushake ukuntu twirwaza twivure n'umunaniro n'ibiki byose en plus de cela ikintu ngiye nabasaba dushaka umuti ariko turi mu rugendo tugume mu ishuri kugenda si wo gisize kugenda isimba arabitinya ndabitinya birababaza pe umva tuba twararahiye ngo turi umwe fata rimwe uyipasure murashwanyagurika ni ibintu bibi pe bibi aho bishoboka ko hari ahantu biba bitari bukunde aho bishoboka pe turwaza yaboneka guhagumye ahubwo dushake ikintu kizamura ibyishimo twongere kandi twihangane ako kantu turimo tugana no ku musozi hari ikintu ugeze kutubwiramo ngo nawe wigeze kuba muri icyo gihe wigeze kwidisconnecta ku nshuti hanyuma bituma nyine nawe uza kuza wowe waje byari byagenze gute waje kuza kugaruka kuzibuka bikugendekeye gute urumva ubusanzwe ngewe nkunda abantu nkunda no gusenga ko nabaga muri korali hari ukuntu rutine zawe niyo uzivuyemo ubwabyo briskema utateguye ubwonko ntabwo tujya tumenya ko nabyo bitugiraho ingaruka kandi bikakugira ingaruka rimwe na mutabizi ntabwo gihe nari nzi ikintu ndi kuzira ubyageze aho ntakazana sanse yo kujya mu materaniro kandi ubundi mu buzima busanzwe niba ntagiye gusenga hari ahantu mu mutwe wanjye nagombaga kuba ndi ntaba mpari nkumva mfite umwenda ntabikora kabiri gatatu ugasigara uri umuntu w'imishiha wiyenza ntumenye icyo uri kuzira so aho ngaho rero nkijya gukira natangiye noneho gukora bya bintu nkunda nkajya mu materaniro
nkafata utuntu twose ko mu rugo nkatwaranja hari nkaveye iryoshye nibyo bintu nkunda nkamusabashere nkamubwira nti wambabare nkajya muri veye nawe kubera ko nawe abona warabaye abashaka ikintu cyose cyagushimisha egenda nta kibazo ukagenda urumva nkajya muri veye nkajya mu materaniro abashuti banjye nkajya kubasura ntangira kubona ubuzima buragarutse mbaye muzima tukaganira n'abandi rimwe na rimwe nkumva bafite n'ibibazo ndumva birenze n'ibyanjye avugana nyamara ndigirishwa nanze hari ibibazo biremereye reka nze njyewe nihangane kuko iyo uvuye kumva ibintu by'ibintu bikomeye uraza uwawe noneho ntiwongera kumuharasinga tumufata nk'amata y'abashyitsi ndanagukumbuye n'utwo tuntu twagiye tumfasha ndavuga nti reka nivane muri kano kobo ndimo ngende ndeba ibyo bintu nkunda no gusoma n'ibitabo nkabona ko ni aho gukomeza ndakoropye hano mvuye gukoropa hano ngiye hariya ngiye ndavuga nti bino bintu rero ntibiri gushira nshobora kwicara itasi iri ku meza ndi kuyibona nkicara nkisomera kugira ngo wiyorohereze niyorohereze kuko iyo tase ubundi ari ibintu nibazaga iriya tase ni ntayikuraho ndapfa ubu ni ntapanga imyenda ndapfa ndava gupanga iy'iwanjye ndasanga iby'abana byashagaraye ndava mu by'abana yewe mana yo mu ijoro ibi ni ibiki noneho ndavuga ni oke nshobora gufata indirimbo nkashyira mu gutwi niba ibyatuma umuntu apfa ibiraho bitatuma haba sikandara nkabyihorera ngenda numva ubuzima bugaruka kwikwashagura no kwigira iki ndagenda ndabireka ako kantu kankoreye umuti byaragufashije bituma ubuzima bwongera buragaruka numva nongeye buriya gusenga ni umuti mwiza n'uwatana yatanira mu nzu y'imana kuko hari igihe ugeraho bakagukubita nk'ikijambo bakwibutsa imbuto z'umwuka ukavuga ati mana yanjye umugore uvuga nkanjye harya uvuga nabi urakara ukongera ukavuga ati reka nze nongere nkizwe karirimba ukongera kurushaho gukizwa ni kurushaho kuba umugore mwiza n'umugabo mwiza mwuka wera akanakongorera akakubwira toke ubungubu ntiwongere kwirakaza ubungubu byihorere ndwaye umugongo uzi ko abagore tujya turwara umugongo ukaremba kubera kubura umuntu uri bukugirire impuhwe ngo akubwire ngo ngaho hicara ukajya uhagurukana uwo mugongo uri kukurya ukamutaka ntutegereze ngo hagire umuntu ukubwira ngo ushashe ricara noneho ugasanga urarembye ukeneye mwuka wera n'ijwi rikubwira nk'ubu abari kumva iki kiganiro iyicarire uzakorope ejo uzakure ejo ndakoropa ni ukuri ntabwo wari burare nta kintu kiri bupfe no mu masahani wirara woza saa saba z'ijoro uri mu masahani ariko iyo areke wiryamire uzaba ubyoza numva akabara agakaje kuba pafite ntabwo turi kuvuga ngo wenda ngo ube umunyamwanda cyangwa se ntiwite ku bintu bireba by'urugo rwawe ube nyine biri hanze ariko nanone iyorohereze pafekishoni ntibaho nayibaho njyewe nayirukanseho ndayibura n'uyu munsi narayibuze ariko si igihe cyose wumva ushaka kuba pafekiti nkumva ngomba kwicara utuntu twose turi ku murongo noneho na kwa kundi tuba twarize nko mu bibikira no gukura ibintu byose bashaka kubishyira ku murongo nawe ugashaka kuba ku murongo ugashaka no gufata mugenzi wawe ukashaka kumushyira ku murongo ukabura se banza unywa amazi ni ibyo ngibyo urebye byaranze perifekisiyo ntibaho ubu ngubu nkora ibishoboka bidashoboka nkabyihorera kandi ntabwo bikubuza kuba umugore mwiza oya rwose isi umugore ukubitwa mu rugo wamubwira uzi impamvu mbikubajije ndimo kuza mbere y'uko nza nari ndimo ndeba amakuru nyine arimo gushishikana ku ma instagram n'ibiki hehe kuri social media zitandukanye hari umuntu witwa Sandra Teta uramuzi sinzi nimba umuzi ntabwo mbihamya ko umuzi
ari mu bantu no mustar ino mustar yamenyekanye kera mu bitaramo yateguraga ibitaramo yageraga sinzi yego y'ikinyarwanda oye n'abanyahanzi nibiki komeza inkuru kuko sinduwe mwibuke foto ye nabonye nyine abyimbye mu maso yaba mukubise koko bivuga ko nyine umugabo we ushaka kuba mukubise urumva muri serisa bitagurutyo yego kandi n'umuntu umustar n'ubundi umugabo nawe n'umustar wizo muririmbye urakoze cyane komeza inkuru uribaza noneho yarangiza nyine kubona umuntu kwitwa gutyo nge nahise nibaza ndavuga ariko nyine umugore gukwitwa gutya iwa wibibonye nk'umugore mugenzi wawe niwe ubifata gute mbifata nk'akantu kaba gaciyemo kuko buriya mu rugo ni uruganda nk'uko twaze tubivuga ngo ni ishuri hashobora kuba nka kwa kundi uba uri guteka ugakora accident ukitema n'icyuma ariko ntibisobanura kurekera aho guteka uretse gato tubigendemo neza kuko hari igihe twabaza tukibaza akubitwa iyo byagenze gute bibaye kangahe icyaba cyabaye icyo ari cyo cyose barakubitwa personalite ziratandukanye bibaho kuko hari abamama ba kera bacu twagiye tubona n'abantu bari kundeba bashobora kuba barigeze kugira ababyeyi barwana kandi bagakora ahubwo twibaze ngo tekinike abamama bakuze bakoreshaga ni izihe umugabo ukubitana n'abantu bagira amahane cyangwa bahubuka ugomba kumenya ngo ahubuka byagenze gute ese iyo arakaye nanjye nkavuga sibwa nkubita yaje nsinziriye ndyame arambyutse arankubita nabwo bishobora kubaho bitewe na nibyo mwatangiriyeho twebwe tudahari cyangwa utari muri iyo senario ahari ukaba hari ukuntu yagiye kukunywera kugira ngo aze kukumvisha ari discussion mwarangizanyije umusuzuguyemo cyangwa umuciye amazi uko akunda abagabo bakunda icyubahiro ngahita avuga ati buretse nzi ndaza ndamwereka akaza wamufungurira abagore benshi aravuga ati njye namukinguriye arankubita ati nyifungura nyifungura ntabwo ari umusazi wa muntu kandi abaye yasaze nyine twamujyana kwa muganga ariko ubundi mu buzima busanzwe aba afite ibintu byabanje wakorogoshe igoye kabiri gatatu kane aje akikubona abagushyize mu ihaniro so ntabwo ibyo bintu ngiye nabigira big deal ngo mvuge ngo niba ukubitwa ugende ariko hari ibintu bibiri biba mu bihano umuntu ashobora guha umuntu baba bakundana hari distance ndayemera kuba ugiye gato uvuye aho ngaho kugira ngo ufate n'umwanya nawe utekereze ibi bintu biragana he apana gutekereza ku kanya ugihera ikibazo mu muzi mbunda nkubita byagenze gute akundara nankunda kuko hari abantu benshi nzi bakubwira ati nubwo nkubita ndamukunda nundi akakubwira ngo nubwo mukubita ndamukunda ni kamere ni personalite ni kamere nawe icyo kintu aba yarabuze ukuntu akakubwira ati sheri njye nizajya ntunguka hariya ubona narakaye basi ujye ugenda wifungiraniye mu cyumba umugore akamenya ngo arifungirana aza kubita urugi umujinya nucururuka turongera tubana nyuma umuntu mubana ibyo akunda ni uko arakara n'ibifuti bye ukamenya ukuntu ubana nabyo iyo bigeze ku byo kwica nabyo no mu buzima busanzwe ntabwo wakwemera gupfa wabanza ukagenda niyo ya distance ubundi ni ibintu bibiri by'igihano mugomba guhana silence guceceka ugacecekera umuntu mubana mu gihe runaka kugeza igihe mwembi mugarutse cyangwa icya kabiri distance bugiye gato mubitekerezeho waba ugiye mu kindi cyumba waba ugiye ahandi hantu runaka kugira ngo nimwongera gusubiza ubwenge ku gihe muze mwakemuye ibibazo ubwo nari mubarije abagiye kwivuza gato ariko hari igihe umubwira ngo agende biba bivanze mu bintu by'umugore n'umugabo genda ukabivugaho ibintu byinshi cyane hanyuma akazaza kumufata wowe wamubwiraga kugenda kabaridikira bakagenda bakundanye cyane abagore n'abagabo bameze bate
bakubitanye bagiye kugonyera ngo cyangwa barize nabandi bagore wenda muri sorry. Sorry abantu bakubitwa hari gihe uhura n'umugabo cyangwa umugore ko ngo ari nabagore bakubita abagabo yararerewe ku nkone. Nta muntu wigeze amwicaza ngo amubwire ngo iki kintu ni kibi. Yabwirwaga ikintu kibi akubitwa. So ako kantu rero iyo mukiri mu rugo kenshi bimunanira kuba akaretse ako kanya. Ariko hari igihe umureka hanyuma muri soba muri gukundana rimwe ukazamwicaza ukamubwira tuzi n'ibindi uri serious ntuzongere kunkubita. Ibintu sindi igikoko, sindi itungo, sindi uri serious ukamubwira ati ntabwo ibintu apana mwarwanye mutukana muri serie mucecetse ntuzongere kunkubita. Buriya n'umusaza atinya nyina niko bavuga. Ushobora kumubwira ukamubwira uri serious uti amafuti yose uzayakore ariko kunkubita ntuzabyongere. Iyo abonye wiyubashye rega kabiri gatatu ukajya unamucecekera yashaka kukubita ugaceceka aragutinya. Ingoma zahinduye wanahuka namubwira ko wahamagara na polisi ubutaha nuwongera. Tubyumvikane turi bazima tudafite umujinya. Ntuzavuge ngo naguteje polisi niwongera ngizi nimero ukarambura ukuboko nzahamagara polisi. Abagore abagabo kubitwa mwese muri rusange namwe gukara kanyuzemo kuri mwebwe izo nizo nama za isimbi nawe ufite inama yawe ushaka kuduha cyangwa se wagira n'abandi bantu bari muri situasiyo nk'iyo ngiyo gusa icyo nabwira ni mwihangane kuko ntabwo byoroshye mukomere kabisa. Isi wakoze cyane. Mwakoze namwe. Wakoze cyane. Ndibaze ko muri iki kiganiro hari ibintu byinshi cyane twungutse. Ni byinshi. Sibyo nanjye ubwanjye nungutse. Nanjye mba nungutse. Nanjye nungutse. Reka twese tuba turi kwiga mu by'ukuri rwose nimba dusabwa gutanga umunezero dusabwa gutanga umunezero cyane cyane ibyishimo mu rugo uko byagenda kose tukeneye kurusha yego abo tuha nta muntu utanga icyo adafite. Mwakoze cyane rero kubana natwe namwe mukomeze kugira ibihe byiza. Isimbi ndamushimiye nizere yuko ibyo yatubwiye hari icyo mwakuyemo kandi tugiye kugerageza nyine kugira bimwe na bimwe dushyira mu bikorwa kugira ngo ingo zacu zikomeze zibe nziza nk'uko tubyifuza. Isi wakoze cyane. Merci beaucoup. Bye.